Mbere na mbere, reka mbibutse gato uko amanota asona, hanyuma tubone gukomeza. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Aha hano babivuze, bashyizeho indi porte ivuga usubira inyuma, usa n'usubira inyuma, ariko duhereye hano: do, si, la, so, fa, mi, re, do. Ibintu by'igipimo, iyo banditse 2 kuri 4, umanura ukuboko ngo ta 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 ta, uri gutera mesure nyine. Iyo niko mesure yitwa. Niyo mpamvu turi ngo do, tukabona kwimuka tumaze kumanura tunazamuka. Kubera iki? Kubera ko izi ngizi ari blanche cyangwa se ruziga nkoni. Iyo kaza kuba ari akantu kameze gutya konyine, twari kuvuga ubu hano twavuga ngo, ubwo duhereye hano turaje tubirebe. Ariko icyo nashaka kugira ngo kwari kugira ngo mbanze bibutse uko amanota asona. Wenda ibi ngibi, hano turi muri do, re, mi, fa, so, la, si na do yo hejuru. Byaba byiza tubanje tukareba amanota make make, kwari kugira ngo gusa mbanze mbibutse kuva kuri do kugeza kuri do yo hejuru uburyo bisona. Reka nze tubanze dufate amanota yoroheje, tugenda tugarukira wenda nka mu ntambwe ntoya, arizo do, mi, sol. Yego, impamvu mvuze ngo duhere kuri do, mi, sol nuko ariyo ntambwe ya mbere. Hano habamo quatre étapes préparatoires, akaba rero ari première étape. Première étape akaba ari iyi ngiyi, do, mi, sol. Impamvu iyo ubanza bike bike kugira ngo ubashe kubyumva neza, duhereye kuri do, re, mi, fa, sol, tukagera kuri hejuru mutari mwumva ibi ngibi, ntabwo byari kuba ari byo. Kandi nanone biriya nabibabwiye bya ruziga nkoni cyangwa branche, nabyo urumva ko ni birenze ibi ngibi bya noire gusa, ariko hano harimo n'amabranche. Nibwo tugiye gusobanukirwa noneho na cya gipimo cya 2 kuri 4. Iyo ushaka rero kubiririmba ahangaha muri do, mi, sol, ubwo ni ukuvuga ngo iyo bavuze ngo do, mi, sol, baba bavuze ko amanota yose tugiye gukora araba ari hagati y'aya ngaya, kuva kuri do kugeza kuri sol, ayo hagati aho ngaho. Ubwo ku yindi ntambwe tuziga ayo hejuru ya sol, la, si na do yo hejuru. Hano rero ubwo tugende kuri ya mesure nababwiye, turamanura tuzamure, tumanura noire, tukazamura indi noire, igipimo cya 2 kuri 4. Hano naho tumanura noire, tukazamura indi noire, kubera ko iyi branche cyangwa se ruziga nkoni yibumbiyemo noire ebyiri, niyo mpamvu tuyimanura tukanayizamura tukiyiriho. Reka mbereke rero ukuntu ino myitozo ivuga. Iravuga ngo do, do, mi, mi, sibyo? Do, do, mi. Ndi kubyica, ariko nanjye ahubwo ni do, do zose: do, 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 mi, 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 so, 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 mi, mi, do, sibyo? Nuko hano ndimo gushaka ariko amanota mpise nyabona neza kandi aranagaragara, ndabona bigaragara. Hari habayeho kwibeshya, ubwo mubifate gutyo nyine: do, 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 mi, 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 so, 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 mi, mi, do. Ibi biragufasha cyane kuko bituma unamenyera uko amanota asona kandi bikiri hafi. Na utu twitozo, abantu bagitangira solfège, mutwiteho cyane kugira ngo bibashe kubafasha. Hano baravuga ngo do, do, mi, mi, so, so, mi, so, so, mi, mi, so, mi, do. Muri kubibona, turi kugera kuri amanoire gusa, tugatera igipimo tumanura tunazamura ku inota rimwe no ku rindi, ariko hano tukamanura tukanazamura kuri iri nota rimwe ryibumbiyemo noire ebyiri. Iri ngiri ni branche, niko baryita. Ibyo bintu mubyiteho. Noneho hano turi kubona amabranche gusa, nubwo turi buze kugera kuri noire. Reka tubikore nabyo. Umwitozo wa gatatu: do, mi, so, mi, mi, so. Mi, so, mi, so, do. Ni ukuvuga ngo iyo umaze kumenyera noneho bino bintu uko bisona, ahangaha bahandika amagambo. Donc kopi y'indirimbo iyo isohotse, kugira ngo umenye ukuntu indirimbo iririmbwa, aha bagenda bahandika amagambo. Ijambo banditse ahangaha munsi urarivuga uko ryanditse, ariko mu gusona ugasona uko rya nota rigutegeka. Niyo mpamvu ubanza kumenyera uburyo amanota asona kugira ngo nubona n'indirimbo uzayiririmbe. Ndagira ngo ndaje mbategurire vuba isomo ririho n'amagambo kugira ngo mubijyanishe, mwumve ibyo turirimba ngo do bibaye hariho ijambo warivuga gute, kuko niyo ntego. Hanyuma hano umwitozo wa kane uravuga ngo do, so, mi, mi, so, mi, do, mi, so, so, mi, do. Hano do, mi, so, mi, do, mi, so, so, mi, do, mi, so, do. Noneho utu twitozo tubiri twa nyuma, aka gatandatu n'akarindwi, karavuga ngo so, mi, do, do, so, so, mi, mi, do, do, so, so, mi, mi, do. Okay, kano ka karindwi karavuga ngo do, mi, so, mi, so, so, do, mi, so, mi, do, mi, so. Okay, reka tugarukirizaho imyitozo yo muri do, mi, sol. Wakora myinshi, ariko gusa kwari kugira ngo mwumve hagati aho ino do, mi, sol byonyine ubigenda bisona gute. Ubutaha tuzongeraho ibindi, ndetse dushyiraho n'amagambo kugira ngo mubone ese uko kuririmba ayo manota bimaze iki. Icyo bimaze ni uko amagambo ashyizwe munsi ahita afata sonance, cyangwa se uburyo uyaririmba ugendeye kuri ya manota iyo wamaze kubimenyera. Nzabibereka mu yandi masomo. Inshuti zanjye rero, murakoze. Nabifuriza gukanda subscribe ku bantu batarayikanda, hanyuma tugakomeza tukabana. Iri somo nifuza ko riba rigufi kandi nibyo dukoze. Mukomeze mukore ino myitozo. Naho mu isomo rya gatandatu. Murakoze, Imana ibahe umugisha kandi barinde.